Mwongeye kwirirwa abakunzi ba Highborn TV show. Nkuko twabisezeranye ubushize, tugiye gukomeza n'umugani wa Ngunda igice cya gatatu. Mu gice cyabanjirije iki aricyo cya kabiri, duherukana Ngunda ubwo yaravuye kwa Ruganzu amaze kumunywera inzoga zose yari yateganyirije abahinzi. Dukomeza Ngunda yiregura, ndetse Ruganzu amubwira yuko nasanga yacengesheje azamuriha inzoga akubye kabiri. Dukomeze igice cya gatatu. Ngunda ageze imuhira asanga umukobwa wa Gacumu yabyaye. Nuko Ngunda atera kwa Gacumu kwaka ibihembo. Aragenda abwira Gacumu ati, umukobwa wawe yarabyaye, ni mu muhembe. Maze yungamo ati, ndabona yagirwa na biriya bigega byombi. Ibyo bigega bikaba binini cyane, barabimuha bagira ngo ntari bubashe kubitwara. Agira kimwe arakikorera, ikindi aragihagatira. Icyahagatiye abaye agikiranuka mu irembo atangira kugihekenya. Agifatana umukunguri, agihekenya ngoma yose. Agihekenya impinga ya Nyarubaka, akizana mu gitare. Agifatana Murambi, agihekenya. Agisingirana ikangoma yo kwa Mpamarugamba. Agikubitana mu gakoni kwa Nshozamihigo, agihekenya. Aza Nyamagana yose agihekenya. Aterera impinga ya Muyange. Ageze mu Kinyogoto, udukenyeri aratujugunya. Ngunda yadukira ikigega yari yikoreye, aramunga. Icyo ngicyo kirya umwanya muto, kuko imisaya yari imaze kumenyera. Maze agikura ku mutwe agitwara mu ntoki. Agitangira mu bihana kwa Mugunguje. Akinyurana mu ngoro ngari agihekenya. Akirengana Sazange asingira Kinkanga. Buhimba ayisiga mu kuboko kw'ibumoso. Igihe ageze mu Gihirambwa kwa Nyiracunda, ajugunya ubujunde bw'udukenyeri munsi y'inzira. Ariko inyota ntiyareka agera iwe. Umusozi arawucura, asanga umushumba adahira inka ze, amusaba amazi yo kunywa. Umushumba ayamuha mu gicuba cyuzuye. Ngunda ayabunda intama imwe, yongeza andi, nayo amubera iyanga, ntiyashira inyota. Nuko wa mushumba aramubwira ati, nazanwe no gushokera inka zanjye, sinazanwe no kukuhira. Wa mushumba acaho ajya gushoza inka ze hirya. Nuko Ngunda igikenya yicara ku kibumbiro, arakinywa, aragikama. Ajya mu kindi kibumbiro nacyo aragikonoza, arigata ibyondo byo mu isoko. Ngunda amaze kunywa amazi yose yo mu bibumbiro no mu iriba, ajya mu ibuga araryama, agahika umwogo w'inda. Umushyumba amanukana inka ze, arebe mu kibumbiro asanga ahumye kera. Nuko inka ze zirarumanga. Wa mushumba akebuka Ngunda haruguru ye, aravuga ati, dore ruriya rudigi, henga nze turugabane. Arakunyarukira amukoza agacumu mu ibondo. Bya bizi yanyoye na bya bishaka yatemaguye birahomboka, byose biva mu nda ya Ngunda, bimanuka ku musozi bimucamo ibikuku. Nuko icyo gihangange gipfa cyishwe n'inandi. Sinjye wahera hahera umugani wa Ngunda. Murakoze.